Shalom, shalom. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Aho muherereye hose, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. Mbabazize zigume kuri mwebwe. Ikirushaho kumenya, kumumenya kumumenya uko ari. Kumumenya uko ari ndagusengeye ngo umumenye uko ari ngo umumenye uko ari amaso y'umutima wawe ahweze umumenye uko ari biguhe kwimenya no kumenya impamvu uriho mu izina rya Yesu Kristo Data ashimwe cyane Data shimwe cyane. Oh glory, data shimwe cyane. Hari gihe abantu benshi kubera nyine kuko batumva neza ubutumwa bwiza bagabanyiriza ubukana ibyatwandikiwe kubijyanye n'inkuru y'umukiza Yesu kunyokomuntu bagatekereza ko rimwe na rimwe ari ugukabya cyangwa se hari ibintu runaka Yesu Kristo wenda bisa n'ibyamunaniye kuri bo bahamagariwe kubisohoza iyo bije ku kibazo cy'icyaha habaho guhuzagurika ku rwego rwo hejuru In fact, iki gitekerezo cy'icyaha n'icy'amadini yose yifashisha cyangwa agenderaho cyangwa akoreraho gushaka kuzana igisubizo mu by'ukuri noneho reka mvuge ngo hashobora kuba umuntu afite umutima mwiza intention nziza mbese icyo agambiriye n'icyiza ariko noneho ibi bintu ibyo bintu ari gushaka gusobanura cyangwa kwigisha cyangwa kugenderaho nabyo ubwabyo ntabyumva umurimo wacu wakabaye uwuhe umurimo wacu impamvu ari uguhishura no kugaragaza Yesu nuko muri we arimo turi kubonera igisubizo cyose cy'ikibazo cya muntu uhereye ku kintu cyitwa icyaha Uhereye ku kibazo cyitwa icyaha niyo mpamvu abantu bazarwana n'ibintu basobanura ibintu kubera ko Yesu ni umwigije hirya icyase icyaha ninde warwana nacyo ninde wahangana nacyo Pawulo avuga ngo ntabwo muragira umuvusha amaraso ngo murwana n'icyaha bakagira ngo Imana Pawulo yavugaga abantu no yavugaga Kristo wageze ahavusha amaraso kuko mwe ntimwigeze mugeraho n'icyo ari kuvuga ntabwo mwigeze mugeze aho muvusha amaraso mu Rwanda rya nta n'umuntu wabikoze uretse Yesu Kristo nyine idini ryose rithriving risa n'iribeshejweho no kuba rigendera ku kintu cyo gutinyisha isi cyaha
ubwo ni kuvuga kwitwaza icyaha kandi noneho ntibabone n'igisubizo cyacyo bimeze nk'uko amategeko ameze ni nayo mpamvu benshi bakunda amategeko si nuko kuyakunda ngo batekereza ko muri yo bari bubonemo igisubizo kuri bamwe bafite intention nziza bafite umutima mwiza ariko ikibazo nuko amategeko adatanga igisubizo amategeko arakwereka ikibazo una wakubwiye ntabwo amategeko ari bugufashe so igisubizo cyose tukibonera muri Kristo Yesu nabyo ndi kugerageza gusobanura noneho ntabwo ari bya bindi ngo urumva ngo Yesu ni igisubizo ame bikarangira ndi kugusobanura uburyo noneho yabaye igisubizo one uhumva ikibazo cy'icyaha utari kucyumvira utacyumva ukurikije icy'amategeko y'ibihugu runaka uko abiteganya n'uko abivuga utumva ikibazo cy'icyaha ukurikije uko imico y'abantu itandukanye ibyo bita kirazira na kitazira ndi kukubwira icyaha ukurikije icyo bibiri gisobanura kugeza aho umuntu utarigezamo icyaha umunyabya abicyaha akora icyaha ahinduka icyaha umuntu utigeze akora icyaha yahindutse icyaha bakuru n'abakabije cya gatanu mirongo makumyabiri kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha iyo ngingo nayivuzeho ejo ndi gusobanura ko nta muntu n'umwe ubundi bibi ntibyigeze bibaho nibwo bwa mbere biri kuba aho utigeze bwa mbere isi ibonye umuntu wagerajwe mu buryo bwose ntiyacumura uwo ni Yesu noneho birenzeho kuba atacumuye niwe twari tubonye noneho ngo Imana imuhinduye ntabwo imuhinduye umunyabyaha imuhinduye kuba icyaha nicyo ndi gushaka kuvuga bakundwa mbese niba icyaha ari ibyo umuntu akora urabona Yesu ko nta cyaha yakoze ni gute mu maso y'Imana yabaye icyaha urumva iyo logike urumva iyo mitekerereze urumva ibyo bintu Petero yaratwandikiye avuga kuri Paulo aravuga ngo uyu mwene data yahawe ubwenge Paulo aravuga ngo ariko ikibazo kibaho ngo abantu babaswa ngo ni Petero wabivuze singe ngo iyo bahageze muri izo nzandiko za Paulo kuko ngo Paulo yandika ngo burya yavugaga iby'agakiza ubwo Petero adutungiraga gatoki kugira ngo abantu batege amatwi inzandiko za Paulo kuko zirimo iby'agakiza asobanura iby'agakiza uburyo abantu bakijijwe noneho ari kutubwira ngo niba ushaka gusobanukirwa iby'agakiza mbega reba unatege neza amatwi wumve ibyo Paulo yigisha atari ko hari ukuntu abantu baza bakabiyoberamo bakabyangikiramo kubera kutabisobanukirwa umva icyo avuga nyine Petero wa kabiri igice cya gatatu cumi na gatanu ngo mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza so yavugaga iby'umubabaro wa Yesu Kristo ko arimo agakiza nk'uko mwene data ukundwa Paulo yabandikiye abibwirijwe n'ubwenge yahawe so Petero arekonesa amenya yuko Paulo yahawe ubwenge bwo kwandika no gusobanukira yanditse ibyo bintu by'agakiza mu buryo bwihariye ni ukuvuga ngo Paulo yahawe uburyo bwihariye bwo gusobanukirwa ibi bintu ni nabyo turi kwigisha ni nabyo ushaka kubyumva wese ntahatinda ni nabwo ubyumva neza ntabwo wagendera biri kuvugwa na mata na gutegura umwe mu isezerano rya kera bifite dispensation bifite ikiragano cyabo uko bakoraga n'uko byagendaga nacyo ni ngombwa ngo ubyumve neza mu buryo bikwiye kumvugamo ikibazo nuko abantu nyine bakuruye ibintu barabizana n'igisubizo gitanzwe mbega ntibamenye ikibazo n'igisubizo gitanzwe nabwo ntibabimenya bakomeza guhuza ibidahuzwa ibyo rero nicyo kibazo gikomeye Paulo we yanditse iby'agakiza Petero nibyo ari kutubwira ku murongo wa 16 aratubwira ngo ndetse no mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo uzi ko mu nzandiko zose za Paulo ahishura iby'agakiza kuki se natinda mu bindi ntari gutinda mu nzandiko za Paulo kuko Petero ubwe nawe ubwe ari kutubwira ngo mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo ushaka kumenya iby'agakiza nayo mpamvu nureba ngibindi gusobanura uzajya ureba uzatega amatwi ahantu hose abantu benshi bishobora kuborohera baranabikunda kujya kwigisha inkuru za Dawidi nazo turazigisha kwigisha ibyakuro
amateka n'ibindi nk'ibyo byose ni byiza bifite impamvu zabyo ariko nkubwije ukuri ushaka kumva iby'agakiza agomba kubyumvira nk'uko Petero ari kutubwira mu nzandiko ndetse no mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo uzagire uburyo bakwepa izo nzandiko n'uburyo batazumva umuntu rero wese utazumva ntabwo ashobora kumva iby'agakiza icyakora ashobora kugira amakuru ku byahanuwe ku byavuzwe ariko ntabwo abizi ntabwo abyumva ntabwo abisobanukiwe n'ukuri uzajya ureba ahantu hose n'ugiye noneho kubisoma winjiye mu nzandiko za Pawulo atangiye kuzisoma dore nawe ikibazo none hazana reba uko atubwira ngo icyakora zirimo bimwe biruhije gusobanukirwa iby'abaswa bahindagurika bagoreka nk'uko bagira ibyanditswe bindi bakizanira kurimbo si avuga abantu babiri abaswa n'abantu bahindagurika abantu babaswa ari kuvuga ngo abantu batiga abantu badasobanukiwe abantu batasobanukiwe batasobanukiwe neza umwuka n'igitekerezo cyose cyo Pawulo yigisha icya kabiri bahindagurika ari kuvuga unstable badafite musimamo badahagaza ntibasobanukiwe noneho bo nibanamenya ko ibyo bintu ariko bimeze ku buryo bagoreka babigoreka batabyumva nk'uko bagira ibyanditswe bindi bakizanira kurimbuka you see ibi ni ibintu bikomeye ibi ni ibintu bikomeye Petero ari kutwigisha ari kutwereka ngo nimutumva Paul ibyo yigisha mbabwije ukuri ko mutazumva neza iby'agakiza niwe ubisobanura akabisesengura nibyo rero turi kwiga so nibigutangaze kuba utaza atari ibintu wenda wumva kenshi cyangwa wumva hano henshi nacyo gituma abantu bava ku ntego niba bakivuga kuri nta nicyo bamuvuga kuko umuvuga kuko umwumva kandi umunzi iyo ufite ibindi uvuga uvanyeho Yesu Kristo ubwo uri kwambura abantu agakiza uri kubambura urufatiro uri kubambura byose niwe wahoze uriho kandi uzaba nta nubwo ari ukuvuga ngo Yesu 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 gusa ni ugusobanukirwa neza batuye ngo kuko utigeze kumenya icyaha nawe tekereza umuntu ni gute umuntu utigeze kumenya icyaha imana yamundiye kuba icyaha warangiza ukumva ibintu nk'ibi warangiza ukahaca wihuta ujya he kuko hari n'ibintu abantu bamwe badakwiye gutinyuka no kwigisha ibyanditswe byera kubera ko batabyumva bakwiye kubanza kwiga hari abarimu bamwe bakwiye kubanza kuba abanyeshuri bakwiye kwicara bakigishwa kuko nibitagenda gutya biteza ingaruka nyinshi dufite uyu munsi wa none ishyaka ryo riba rihari tuzabibona ariko riburamo icy'ingenzi ubwenge iki kintu rero ni ikintu cy'ikibazo gikomeye cyane kuba abantu batumva iby'agakiza so kumbe birashoboka kumuntu utakoze icyaha na kimwe ahinduka adahinduka umunyabyaha ahubwo ahinduka icyaha bitekereza ngo imana yamuhinduye kuba icyaha so kuko umuntu rero nta makuru afite ahita avuga yee bene data abakoze ibi mwakoze ibi yee imana kubera ko atumva byonyine n'icyaha ni iki noneho rero ibyo utumva ntugire ngo imana ntibyumve kandi niba utabyumva ntugire ngo n'abandi ntibabyumva hari ababyumva ni nk'umuntu ujya uvuga ngo hari igihe umuntu ajya gutangira gusobanura ibintu akabisobanura hari abantu b'abahanga babyo baguteze amatwi bumva bakavuga batari ko nk'uyu aravuga iki ariko kuko ariwe ufite mikoro cyangwa uri ahantu nyine hagaragara uri gusobanura mwese twese tukagira ngo ewe byari kuvuga nibyo kumbe mu gihugu cy'impumyi nyine w'ijisho rimwe ngo niwe uyobora ndagira ngo ukangukire kumenya icyaha niba umuntu ashobora kuba icyaha nta kintu nta kibi yakoze ibyo bintu bisobanura warangiza ugahakana ko umuntu yaba gukiranuka apana umukiranutsi gukiranuka nta cyaha nta cyiza yakoze kuko hano birenze iby'abantu bakora ubunyacyaha ni a state of being ni imimerere nk'uko ubukiranutsi nayo ari imimerere
aha niho turi kugana kugira ngo ubanze wumve nakubwira gukiranuka ukumve neza icyitwa gukiranuka kw'Imana uko ari gukiranuka kw'Imana si ibyo ukora gukiranuka kw'Imana ni state of being ni icyo uhinduka cyo ni bwa bwiyunge wibuka icyaha cyabaye kuko umuntu umwe kutumvira ko umuntu umwe kwateka abantu babanyabye benshi babanyabya kumvira ko umuntu umwe wibuke yiyunze natwe noneho separation ivanyweho gutandukanwa ubwo tubaye umwe ni gute wakwita uwo muntu munyabyaha ndi kugutwara yo ngo ubyumve boro boro shalom shalom kwamuteye kujya mu bihe mbere yuko ndema ngo atunganye byose nge nzakubwe neza bihoraho gusa amagambo ahora mbana make sinduvuge